igihe kimwe kera mu Bushinwa bwa kera habayeho abagabo b'abamonko batatu. Amazina yabo ntabwo yibuka uyu munsi wa none kubera impamvu imwe gusa, nta n'umwe bigeze bihishurira ngo abe yabamenya cyangwa se amenye inkomoko yabo. Mu Bushinwa bari bazwi nk'abamonko batatu bahoraga bisekera gusa. Aho bajyaga hose babaga bari kumwe, nta n'umwe wasigaga abandi, nta na kimwe bakoraga uretse guhora bisekera. Binjiraga mu mijyi minini cyangwa se ibyaro, bagahagarara hagati na hagati ahahurira abantu benshi, maze bagatangira kwisekera. Buhoro buhoro abantu babaga batuye ndetse n'abakoreragaho, ndetse n'abagenzi bacaga muri izo nzira, ntibashoboraga kubyihanganira, ahubwo uko bakomezaga kubareba, nabo ibitwenge byarabafataga, bagatangira guseka, kugeza ubwo hakoraniye imbaga y'abantu bose bari guseka, maze bikarangira iyo nseko ikwiriye mu mujyi wose, bose bakisanga bari guseka. Iyo abo bamonko babonaga bigenze gutyo, nibwo bimukaga bakimura ibirindiro bakajya mu wundi mujyi, naho bakahakora ibisa nk'ibyo. Inseko yabo niyo yari isengesho ryabo, ni naho bacishaga ubutumwa bwabo, kuko nta muntu n'umwe bavuganaga nawe. Barazaga bagakora ako kantu, ubundi bakigendera. Mu Bushinwa hose bari bakunzwe ndetse banubashywe cyane. Kuva mbere hose na nyuma, abantu ntibari barigeze babona inyigisho z'abamonko nk'izo. Bashakaga kwigisha abantu ko ubuzima bugomba gufatwa nk'amahirwe akomeye, uba ubonye guhora wisekera. Ni nk'aho bari baravumbuye isanzure ry'ibyishimo byo guhora wisekera mu munezero udashira. Rero bari babayeho muri ubwo buzima, bahoraga bigendera baseka, babikoze imyaka myinshi, basakaza ibyishimo n'umunezero mu Bushinwa bwose, kugeza ubwo umunsi umwe mu gace ko mu cyaro mu majyaruguru y'intara babagamo, umwe muri bo yaje gupfa aza kwitaba Imana. Abantu bahoraga babonana ko ari batatu, inkuru yabagezeho barababara cyane, baza baturutse impande n'impande, basanga abandi babiri bari basigaye aho bari bari, kugira ngo gusa barebe imyitwarire y'abo babiri bari basigaye nyuma yo gupfusha mugenzi wabo. Abantu benshi bari biteze kubasangana agahinda gakabije cyane, ndetse bari no kurira, ariko icyabatangaje ni uko abamonko babiri bari basigaye babasanze bari guseka cyane. Barasekaga cyane yewe, ubona ko nta na gahunda yo kubirekera bafite. Bamwe muri bake mu bantu bari bari aho batunguwe n'ibyo babona, barabegera babaza impamvu batari kuri ngo banunamire mugenzi wabo wapfuye. Bwari mwe ari nabwo bwa mbere bari bumvishe ijwi ry'abo bamonko bavuga, barabasubije bati: ejo turi mu nzira tuza aho muba, uyu wapfuye yaratubwiye ngo dutege, aratubwira ngo umwe muri twe itsinda babiri basigaye azapfa mbere, none yadutsinze. Iyo yadusigiye n'isezerano, yatubwiye ko umuco udusaba ndetse unadutegeka ko nyuma y'uko umuntu apfuye umubiri we tuwoza ndetse tukanahindura imyambaro ye mbere y'uko twikwa. Ariko we yatweruriye anadusaba kumurekeramo imyambaro ye namara gupfa, kuko ngo nta na rimwe yigeze ajya mu mwanda mu minsi ye yose. Ati: sinigeze nemera umwanda uwo ari wo wose w'isi kongeraho na rimwe. Biciye mu nseko yanjye, kuko inseko yanjye yahoraga indinda kugerwaho n'umwanda w'isi, umutima wanjye ahora gukeye. No ku isezerano rye ryari rimeze. Nyuma y'ibyo umubiri uri umwuka w'umusaza waratwitswe, acyambaye imyenda yahoze yambaye akiri muzima nk'uko yari yasize abivuze, maze uko umuriro umugeraho buhoro buhoro utangira no gufata imyenda ye. Ariko buri umwe wari uri aho atangira gutangazwa no kubona ibishashi by'umuriro mu mabara ibihumbi bitangira guturika mu mpande zose, hejuru no hasi. Maze abantu bose bari bateraniye aho basanga ko kubaho wisekera nta mutima mubi kuranga ari byo byagakwiye kuturanga twese, kugira ngo tuzave ku isi dutunganye. Nyuma y'ibyo baje kwisunga ba bamonko babiri bari basigaye, maze babafasha guseka, batangira kwisekera. Kuvuga muri ako gace hose haduka umuco wo guhora bisekera nta mutima mubi. Reba ubuzima, ubuzima bwawe bwite, byashoboka ko impamvu turi hano ku isi ari uguhora twisekera, tukisekera cyane, kandi ntuzigere uhagarika guhora wimenyereza guhora wishimye unaseka, ku buryo uba utahanura n'ikibazo, uzajya mu ndorerwamo yawe ukireba maze ugaseka, maze ugaseka icyo kibazo, ubundi umunezero ukagusaga, akababaro kakagenda nka nyomberi, kuko ibyishimo nibyo bitubeshejeho. Iyi ni Afro Hill TV, wakoze kuduha umwanya wawe. Imana ikurinde.